kuba ndi mu bukode nkirirwa bamapiriyavisha nimba hari ibintu bigoye nabonye nungu kodesha banyira ibyondo ukuri kose nta kidashoboka nabonye muri yisi ibintu byose nyine ni gatebe gatoke uzi ko haraho umuntu ajya gushaka inzu ufite bangahe ufite bangahe eh ni batanu eh oya eh oya ukagira ngo kuyinzu umu azagukuraho umufuka w'akawungu ukajya ngo zaba gutungira Yankunze nabibereye naruho gupfa niwe ya muje n'Imana undashima ni Yesu zina riryoshe niwe nzira ta ni Yesu zina riryoshe niwe nzira ta ni Yesu zina riryoshe niwe nzira ta Kunda kuririmba ariko ntago mbizi ako ndabikunda urabizi ko umuntu wese wavuga Imana ntirobanura ijwi ariko ndabikunda ni Yesu zina riryoshye muri umunyamubiri yakubwira ati waririye hese turarirya tugashira inzara tukanarinywa tugashira inyota turaryambara twarawuriye kandi tumara turaryambara tukaberwa turarigendana tukagira confidence ni izina riryoshye ni sawa cyane rero twahikaze mwumvise ko twatangiye turi mu mwuka wo kuririmba turacyari kuvuga kuri Yesu turacyari kuvuga ku bigwi bya Yesu ushize nibwo twari turi kuvuga ku mwihariko w'uyu mwami twari turi kuvuga ku mwihariko wa Yesu nizere ko mwaguwe neza cyane kuri uyu munsi turacyakomeje rero twinjiye mu gice cyacu cya gatandatu turacyari kuvuga kuri Kristo Kristo tujye kongera kumuvuga uyu mwami turabanza turebe ubutumwa basuhuze ndabashuhuje cyane shuti zanjye nda mahoro kandi namwe ndabizi ko muri amahoro Imana y'amahoro ibaho umugisha ariko hari hano ko ntajya nivuga cyane kuri Kwizera TV ivuga rwose nitwa mukesha Imana emende itanzwe ku izina rya mama Charlene ndi umumama w'abana batanu nkorera Imana iyo murimo w'ivuga butumwa ndi umuvuga butumwa w'umuhamagaro hanyuma ndabahobeye mu izina rya Yesu abari mu Rwanda no mu mahanga mu bihugu byose bitandukanye Imana y'amahoro nibahe umugisha yego hanyuma rero urumva twadutangiye n'indamukanyo natwe twabaramukije abagewe uri inyuma ya kamera nabaramukije ariko kuba turi kuri kamera y'amashusho abageraho gatanu kuri gatanu kandi ameze neza cyane tuba turi kumwe n'umugabo yitwa Rukundo Rukundo wabirimo neza cyane kugira ngo ano mashusho abagereho kandi ari meza mucya w'Imana nawe umubeho kandi ajya arushaho kwaguka uyu murimo ni mwiza uravuna tuba turi kubibona ariko Imana y'amahoro igi yibuka uyu murimo ukora kandi ukora n'ubwitange uyu munsi yanazindutse byatari nanjye nazindutse wowe nibisa ako nawe da jena nje koko yes hanyuma reka rero umuntu abanaturuka nge ntuye na hafi ubu tuye hafi none nge urabyumva abarimo akagendo reka rero twinjire mu kiganiro cyacu kiza kigaruka ku bice bitandukanye bigize ubutumwa Imana yashyize ku mutima wa Charlene nkuko nayatangiye mbivuga tujye gukomeza tuvuga kuri Yesu reka rero uyu munsi noneho turavuga gute ubutumwa Imana yaguhaye bwitwa gute ubutumwa ndi bukurikizeho bwitwa ngo impamvu ya Yesu mwisi ni iyihe niki cyatumye akuramo ikamba ry'ubwami akambara ry'amahwa
ni iki cyatumye yambara ikanzu imwe kuki atambaye costume kuki yambaye rugabire kuki atambaye congo n'ibintu nk'ibyo impamvu ni iyi kuki bamukoze mu bwanwa ari umuntu w'umugabo ntahita hamagara batayo y'ingabo mu ijuru ngo ibice kuki Yesu yarinze yisubirira mu ijuru akiraraguza atarubaka etage nubwo butumwa turi buganire impamvu ya Yesu mwisi ni ihe misiyo yari afite yego yaje igihe cyose dutatwibaza tute se buno butumwa buhabwa wari uri mu bihe bihe hari iki gitumye wongera kugira ngo utsindagire cyangwa se Imana ishime yuko yaba wowe ndetse nabo uzabigezaho bongera gusobanukirwa cyane cyane n'impamvu kubera yuko akenshi yaba batangiza business ubushabitsi ya ibintu byose umuntu ashobora kuba yakora yatazi impamvu abikora iyo umuntu ahagurutse agafata urugendo atazi impamvu agiye mu rugendo ikintu cyose gishingiye ku mpamvu kinashingiye ku mpamvu rero kugira ngo Imana yongere ishime ko uyu munsi cyangwa n'icyo gihe hongera gutsindagirwa kugusobanukirwa n'impamvu Yesu yaje mu isi byari bimeze gute yego ahantu byaturutse ni mu macaci ahantu najyaga ngenda kwigisha ntago nagiye mpuza n'aba bishop benshi ntago twigeze duhuza sinavuga ngo ni benshi nta numwe twahuje barantumiraga babitewe n'abakristo babo bishop pasteur wacu mushumba twabonye umushyitsi ufite amavuta yakumva amavuta akagira ngo ni yayandi rero birugwaga batuburira abantu ngo fata igitangaza fata akagira ngo ni umuntu ufite ayo mavuta ameze gutyo kumi n'umukristo wambonye cyangwa umuyobozi waho mu itorero yambonye ahantu ndi kwigisha aranyikundira kuko burya bari abakirisitu basengera hariya n'abantu bashaka kumenya cyane kandi bashaka Imana nayo mpamvu burya inkoni babariya nta n'ikindi Imana izabatwara kuko bari gushaka Imana izakoresha uburyo bwose ibiyereke kuko bahuye n'ababagaburira imitumbi boze babagaburira imbingo zumye babahamaza atarimwe umunyu muri make bagenda babagaburiye amata y'amajagano harimwe amazi ntibagaburiwe bishyitse ariko bashakaga kurya kabona rero barankunze barifuza ko nzi wabo kwigisha mu rusengero bakabibwira umuyobozi hari umushyitsi twabonye hanyuma nkajya kwigisha najya kwigisha rero ukabona batangiye gusohererwa aba Kristo bagabohoka bagakira ariko ukabona ba bishop barakaye ku buryo hari uwigeze ambwira ati ntago narinzi ko ari buvuga ntago nari anandeye batyo kandi ubwo aho nigishije ririmwe ntawigeze yongera kuntumira ubwa kabiri avuga ati uyu mugore si twebwe turota dusohokera ahangaha hanyuma akagenda hanyuma ngenda nitegereza ibintu byaho muri ayo madini bagenda bashinga nkabona inyungu z'ibintu barimo hanyuma nkajya ndeba abantu basenga by'ukuri nkabona bamwe nta n'igare bagira nkabona abandi baraburara harimo nanjye nkabona abapasiteri banambanye n'Imana nkabona nibande abana babo babuza ishuri nibande birukanywe mu nzu nibo nkareba abantu bakirijwe mbere yacu ngasanga bamwe baracyari mu bukode baracyarya bibagoye Imana itera ibitekerezo byanjye ihereye ku byo natekereje n'ibyo narebye irushaho kunyigisha no kunganiriza noneho ninjira mu buzima bwa Yesu nzakomeza nigishe kuri Yesu ibintu byinshi yanganirije hanyuma somye inkuru za Yesu nkasoma hano nkabona ukuntu bamukoraga mu bwanwa hakome ndasoma mbona ukuntu bamwambitse ikamba ry'amahwa ngenda mpuza ibyo soma muri Bibiliya ukuntu yaje asa ngenda mpuza ibyo ndebesha amaso ndavuga inti uyu mugabo yaza kuba yarazanywe no gutanga amazu amasharene simba nkiri mu bukode nzi ko muvuga neza nkamukorera neza uko biri kose uyu mugabo ntago yazanywe ntiyazanywe n'amazu tu niko kunsanga Imana iranganiriza impa detaye z'ukuntu
Yesu atigeze aza hano ku isi gutanga amazu n'amamodoka. Kuko iyo aza kuba yarazanywe nabyo, yari guhera ku bashumba baba mu bukode, agakurikiza abapasiteri bahamunambyeho akabubakira amazu. Yari kureba abagore b'intwari banze gukora ibyaha bakanambana nawe, akabaha amastoke y'ibyo kurya, ariko bamwe muri bo abicisha inzara. Sanga rero ntago Yesu yazanywe no gutanga iby'uyu mubiri nk'uko bamwe bagize gute babyibwira. Ndavuga ntiyaza kuba yarazanywe no gutanga inkweto, nawe yari kwambara congo, ntiyari kwidoderaho rugabire ngo abe ariyo yambara. Nitegereje Yesu numva ngo yarinze apfu, barinze bamutanyagurizaho yakanzu acyambara ikanzu imwe, ntiyanahinduranyaga Bibiliya ivuga ko ari ikanzu imwe. Nsanga ntaho yigeze yambara agakote k'agasimoro size. Imana itera ibitekerezo byanjye. Yesu aranganiriza mu buryo bukomeye, arambwira ngo ugende umbwirire abantu ko ntigeze nza gutanga misiyo yamuzanye, ntabwo ari ibyo gutanga iby'uyu mubiri. Kandi ngo abantu benshi bafite ubuyobe bababwira yuko Yesu ari byo yaje gutanga, ibindi turabivugamo ahangaha. Yego. Yes, hanyuma rero reka duhite tudateye abantu amatsiko, dute kwinjira noneho mu butumwa nyirizina Imana yaguhaye. Hanyuma abantu koko nk'uko utangiye ubivuga mu mwinjiro ko atazanywe no gutanga iby'umubiri, ahubwo icyo yaje gutanga ni iki? Reka tucyumve. Okay. Tubanze turebe muri Yohana n'ubundi bice 14 turasubira muri rya jambo, ariko turi burebe no muri Yesaya. Yohana bice 14 murongo wa 6 Yesu arababwira ati, ningenzira n'ukuri n'ubugingo, nta wujya kwa data ntamujyanye. Hanyuma muri Yesaya ibice 61 murongo wa 1, umwuka w'umwami Imana ari kuri njye, kuko Uwiteka yasize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe, kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahoramo inzigo no guhoza abarira bose. N'andi magambo yanditse, wumvise misiyo gukura abantu bari mu nzu z'imbohe. Nimvuga imbohe rero ntibahite bajya amageragere, ntibajya Muhanga muri za gereza. Kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi kugira ngo abantu bamenye ko Imana igigirana imbabazi, kandi nanababwire ko izahora inzigo. Ubu hari abantu Imana yibitseho inzigo, abanzi b'Imana n'abakora iby'Imana idashaka mbibibutse. Ariko Yesu aravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri njye. Uza amagambo ayavuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri njye, yarari kubibwira abamupingaga n'abamurwanyaga. Arababwira ati, naho mwavuga ko ndi mwene Mariya, yahagaze afite intuza. Aya magambo yarankomeje mu gihe cyanjye, niyo mpamvu ntajya nemera gutsindwa. Ntabwo nawe yigeze yemera gutsindwa, ntiyigeze abikigwari, nanjye sinabacyo. Uko biri kose, aya magambo yayavuga gashimangira, aravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri njye. Nubwo muvuga ko ndi uwo kwa Mariya umubabaje kwa Yosefu, ariko ngo yashyiriyeho kubwira imbohe ko zibohowe, bavugaga ko ari kurindagiza abantu ngo no kumenyesha abantu umwaka wo gukira w'imbabazi. Ariko agera no kurinda ijambo ngo kandi naje kuvura imvune zo mu mutima. Ariko mana we, imvune zo mu mutima, yakomeje kuvuga amagambo akomeye. Niyo mpamvu mba ngomba kubwira abantu yuko wendereka nongere someho hano hepfo, ngo yantumye no gushyiraho itegeko abisiyoni barira. Gushyiriraho itegeko abisiyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu. Abisiyoni barira kugira ngo nemere itabanyenurira, ariko ubwo ntago nshaka ko barira, ndashaka kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure. Haleluya. Nimba hari ibintu bibabaza Yesu, ababazwa n'abantu bakambije impanga, abantu baba barabaye babakonja rivu, shitani akaza turapfuye uti ndapfuye, ubona uzarya, nananiwe kurya, korona itaraza, ubu nibwo nzarya. Niko ari kumuzingazinga. Yesu ndabona uzakora ubukwe,
no muri bene wacu nta numwe wabukoze niko mushyira mwigunira hanyuma se ubona undu uzatera imbere aravuga ati hoya uzashaka se hoya kandi nta mashuri mfite ubusuza abona umusore nta mafaranga ubusuza arambagizwa nande hoya nta uhari shitana kakuzinga zinga reka nkubwire ibaza umuntu utinyuka kugufatana nayo wasenze akagufatanya n'amavuta ako bya ntayo baba bafite akagufatanya n'umwuka wera akagufatanya n'ijambo akakuzinga zinga akagushyira mu iguni n'akaguta mu gishanga umuntu ugusuzugura n'Imana hoya hari ibintu babibabashe ntago uzarya ntago nzarya ubusu zabaho hoya nzapfa nupfa suzajya mwije aha ntaryo nzajyamo umuntu buri byiringiro by'ibiraya akabura n'ibyiringiro by'umwuka wera akabura ibyiringiro byo bugingo akabura umuntu ubura kuba winaha mu byiringiro akazabura n'ibyiringiro byo kobana n'Imana ari kumvira ijambo ngo naje kugira ngo mbwira bisiyone barira ko bahawe ikamba mu kimbo kivu kandi bahawe amavuta y'iki y'ibyishimo mu kimbo cyo kwirabura ngo kandi bahawe n'amavuta yo kunezerwa mu kimbo cy'ubwirabure ngo n'umwambaro w'ibyishimo mu kimbo cy'umutima w'ubwihebe haleluya harya ntago ubushize wambajije ngo ni iki kintera kwishima ubuse ntarenga kuri iri jambo nkarira kubambi kumwambaro w'ibyishimo mu kimbo cyo kwiraburuga kambye impanga nibyo byamuzanye yarazi kwinaha hari imibabaro nta nuzayimara reka mbabwire ntago inaha imibabaro izahashira ntago yese yo mukariza bumweru iyese yabagome ntibazashira bamwe barapfa hakavuka abandi shitana afite babyarabe n'abarumunabe n'abakuru be burya gahene agera bo bavukana iyese zaba mbi paka yesaje ariko Kristo ati mu bintu byanzanye nagira ngo bataziheba mbahikamba mu kimbo kivu mbambi ku mwambaro wo kwishima mu kimbo cyo kwirabura niyo mpamvu rero umuntu wese wamenye Kristo agomba kugira gute agomba kunezerwa ngo kugira ngo abihebye kugira ngo mu kimbo cy'umutima wihebye kugira ngo bahere ko bitwe ibiti ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro kugira ngo bahinduke bite bitwe ibiti byatewe n'Uwiteka turi ibiti byatewe n'Uwiteka kandi ibyo biti nta kindi bimaze no guhesha Uwiteka iki icyubahiro hanyuma nibwo butumwa tugiye gutanga ubutumwa buvuga ngo impamvu ya Yesu mwisi ni iyihe ni iki cyatumye Yesu aca mu mugore utarabarwaga utaruzwi udafite agaciro kubera iki kuki Yesu ajya kuvuka yaje ari umuntu usuzuguritse de ko no kuza ari umugabo byari gukunda Yesu yaje ari uruhinza ariko buryo no kuza bakabona araje afite ubwanwa yari kubishobora kuko yari Imana ako nukubera iki nukubera iki kuki Yesu yavukiye mu muvurera kuki atavukiye muri beriso z'abakire kuki yavukiye mu kiraro cy'inka ariko ubundi njye mvuga ngo buri Yesu yari wa mu kiciro cya kangahe cy'ubudehe buri ukurikije aho yavukiye reka mvuge ko cyari icya mbere ariko hari n'ikibanziriza icya mbere yaba cyo kubera yuko dufite abantu bagiye bakena ariko sindumva umuntu wavukiye mu kiraro cy'inka urumva ko yararenze kubera iki ese kubera iki Yesu yagambaniwe n'abatambyi kuki abatambyi aribo bamufasha kuki atari polisi kubera iki kuki umwami yabonye Yesu nta kosa afite ariko abatambyi bakarimo banaho buryo ni nayo mpamvu mu mudugudu nta kibazo njya ngirana na Gitifu
nta kibazo ngirana na polisi nta kibazo ngirana na n'abasirikare nta kibazo ngirana n'ubuyobozi bwa leta no mu mudugudu aho ntuye hose ariko nka kigirana nyine nabi wacu birasa niyo mpamvu ntakwiye kubigira ibintu birenze nta birenze nibo bamushoreye bamushyira umwami da ngo umwami ntiyasengaga nibo basengaga nibo bamugambaniye yego naha nahereye kubera iki impamvu ya Yesu mwisi niyihe ngo bari bazi yuko umwami uzaza gategeka isi uwo bari barahanuriwe na ba Yesaya ngo bari bazi ko azazana n'aba bodyguard ameza atya ariko batungurwa no kumubona anyuze mu mugore ndetse avukira mu babaje impamvu ya Yesu mwisi niyihe kuki Yesu atigeze yambara congo kuki yambaraga rugabiri naho mujye muhatekereza kuki Yesu yambaye kanzi imwe kuki atambaye udukote tw'udusimoro size two kuri taye kubera iki kuki Yesu yigeze abwiriza bamwe babatiyo tubonye umuntu uvuga neza aratahahe ngo tujyane mbese ngo nabihebye barahumurizwa iyo yavugaga Yesu ngo ntago bifuzaga ko arangiza kuvuga ariko ngo hari n'ahandi yavuze ngo bararakara batangira kongorerana bati nigitaha tugipirike muri yamanga yari yabageze ati yarabwirizaga bamwe bagafashwa abandi bagakambya impanga kubera iki kubera iki Yesu atigeze yubaka ngo yararaguzaga yararagaho bwije reka nkubwire mu buryo bw'umwuka bifite icyo bivuze ariko no mu buryo bubiri bifite icyo bivuze insobanuro yumvikana mu rurimi duhuje turi benshi ni ukuvuga ngo nta mugaragu uruta shebuje burya kuba Yesu yabona umuntu akennye ugakena ukageza ubwo taro y'inkweto ivaho imwe ukagenda utaringaniye hamwe yaravuyeho ahandi iriho biriya ntacyo bimutwara ngo ariko ubu Yesu ngo koko ntubibona ngo urabona izi nkweto nambaye ariko ibaze umuntu wereka Yesu ngo inkweto zamucikiyeho ari congo wahita kubwira ati nge nayisaziyemo kandi yari rugabiri tipowa komeza unyubaye ijya haya gepine oya umuntu wese uzi kwiga yakiga oya hari n'uwambwiye ngo ntago icyo gihe habagaho congo ariko wabivuze nasoma bibiliya nubwo congo zitabagaho kubwo ubushobozi yari afite guhita ategeka congo zikava mu ijuru agahita azambara nubwo nibatinya ukuntu yambaye rugabiri ntiyambare congo nibyo gutekerezwaho kuki se Yesu atigeze yubaka inzu ariko mana nutampa inzu yanjye imbere wa burya niyo mpamvu mbona tukiri mu bukode ntacyo bimubwiye kuba ndi mu bukode nkirirwa bamapiriyavisha nimba hari ibintu bigoye nabonye nungu kodesha banyiri ibyondo araho ujya gushaka inzu abantu bakwikubaremera kubaremera gute bubaka inzu kugira ngo bazikodeshe babeho ye babeho ariko banakubaye amenye ko ejo nawe yazagukodesha sibyo se usko buriya nabo ariko badukodesha nukuri kose nta kidashoboka nabonye muri iyi si ibintu byose nyine ni gatebe gatoki bita abami b'ubutaka barakabije uzi ko hari aho umuntu ajya gushaka inzu ufite bangahe ni batanu oya ukagira ngo kuyi nzu umuha azagukureho umufuka w'akawungu ukajya ngo zabagutungira hari n'ukubwira ngo nabo utazanyurizoreza toilette hari n'ukubwira ngo usurwa n'abantu bangana iki banyiri ibyondo turusheho tuboneraho n'umwanya wo kubabwira ngo bajye bagereza bihanganira abapangayi kumbwira abantu kwihanganira ababoyi bajye abakozi babo mu rugo bajye bihanganira n'abapangayi babo umuntu ashobora kugukodesha uyu munsi ejo nawe ukamukodesha birashoboka cyane nkagura urupango ejo bundi merita byaba ngombwa ukaza nanjye nkagukodesha hanyuma reka aho tuharenge narindi kuvuga ukuntu biryana gukodesha ntushobora kujyaho ariko mana wazampa inzu yanjye koko reba ukuntu bangeze njye nahangayikiye mu bukode nabuhangayikiyemo mana yo mu ijuru we impamvu rero ibyo kumuga ngo ibibazo by'inzu nawe buriya ushaka kumuriraho akakubwira ati njyewe ugeze ubona nubaka
niho yararaguzaga. Niyo mpamvu kuraraguza kwacu ejo twakodesheje hano ejo twakodesheje nta kintu bimukoraho nacyo bimubwiye akugira imbabazi yakugurira iyawe cyangwa akaguha y'ubukode nawe ntanzu yarafite. Kandi yarafite ubushobozi bwo kubaka amayetaje kubwo ubushobozi yarafite ari gutegeka mu ijuru etaje kazamuka nk'aka kanya. Impamvu ya Yesu mu isi ni iyihe? Ni iyihe? Reka rero nkomeze niho nari impereye kugira ngo mvuge ibigaragara wakicaza ukatekereza uyu mugabo waje bakamuzunguriza umutwe uyu mugabo waje bakamutuka uyu mugabo bamuregeraga ibirego uyu mugabo yabwirizaga bandika uyu mugabo bamubahataga ibibazo kubera icyo ataje agaragara nk'umwami ngo n'abami bamwiboneho ariko impamvu ya Yesu mu isi impamvu ya Yesu mu isi ikintu cyatumye Yesu aza ha mu isi ntago yaje gutanga amazu ntago yaje gutanga abagore n'abagabo ntago yaje gutanga perime na provisoire ntago yaje gutanga diplome ntago Yesu yaje gutanga misiyo ntago yazanywe na misiyo z'ibi bintu mubona ntago Yesu yari kuza aje gutanga abagabo kuko hari nabihuza bakabana ntago Yesu yari kuza ngo aje gutanga perime polisi irahari ntago yari kumanuka avuye mu ijuru ngo aje gutanga diplome ababishinzwe barahari ntago Yesu yaje gutanga abagabo n'abagore sumuranga ntago ariyo misiyo yamuzanye nubwo abikora hari ababikora ninaho ibyo birahari ntago Yesu yaje ngo turye tumwe duhage kuko nabahaze bose si we wabibahaye ntago Yesu yaje kuduha ibi binaha ntago Yesu yatuzaniye ibyera hano ahubwo Yesu yatuzaniye ibintu bitagaragara byo mu buryo bw'umwuka misiyo ya Yesu uriya mubabaro yagize akawirengagiza ruriya rupfu rubi yapfuye akarwirengagiza gutukwa nabo yaje gucungura akabyirengagiza akamera gusiga icyubahiro akaza gusuzugurwa agakurwaho ikamba ry'ubwami akambikwa iry'amaho agatuza bagafata ikanzu ye bakayimushwanyagurizaho agatuza bakamukora mu bwanwa bamubwira ngo ngaho uhikize afite ubushobozi bwo kuhikura biriya byose yagiye akora nta kindi yashakaga yagira ngo abwira abantu baboshye bari mu nzu z'imbohe ntago ari abari mageragere ntago bari muri gereza zitandukanye muri gereza z'ibyaha bari mu buzima bubi bubabaje bwo kurimbuka yaraje kubabwira ko agakiza gahari yaraje kubabwira ko imbabazi zihari yaraje kubabwira ngo ni yaraje kubakura iminyururu ku maboko yaraje kubabohora kugira ngo abere kukuri yaraje no kubwira Yesu yaje no kuba dogiteri w'imitima hari abadogiteri bavura imitima bayibaze ariko umutima nyamutima imbere umubabaro nta rushinge bagutera ngo umubabaro ukire nta binini wanywa ngo bivura gahinda ari ngo n'abantu bajya kubakorera ngo kubakasoringa niko bayita kubakasoringa ngo bakire ubwenge kugihe ese ukasoringa we iyo yahuye n'ibibazo akasoringwa nande reka nkubwire bakora ibyoroshye ni rya jambo rivuga ngo kwitoza kumubiri bigira umumaro muri bike umumaro muri bikeya ari ibyo dufite abasazi ubu dufite abantu bagindera kandi batarasaze kubera ibibazo aho hano umuntu muhuru kabona kuko n'umugabo ari kwivugira ukabona ni wenyine mu modoka ni wenyine mu muhanda sikuri yabiza se ariko yaje kuvura imvune zo mu mitima reka nkubwire uri amugabo reka nkubwire nimba ari kinini nimba ari urushinge ntago mbizi ariko sinzi icyo gutera imvune zo mu mutima uze mu mutima ukuntu haba imvune
hari ibintu umuntu atabasha guterura, hari ibintu umuntu atabasha guhirika, hari ibintu umuntu atabasha kwikuriraho, hari ibyo gitifu akuraho, hari ibyo polisi ikuraho, hari ibyo ribu ikuraho, ariko hari n'ibindi batabasha. Ariko we ngo yaje kuvura imvune zo mu mutima, nta mudogiteri uvura umutima nari nabona, uvura umubabaro, uvura agahinda. Buruzi ukuntu abantu barwaye agahinda, mujye mwumva ngo abantu biyahuye, ngo abantu biyahuye. Reka nkubwire, iyo tutagira Yesu, iyo tudasara, twari kwiyahura. Hari umuntu wigeze ambwira ati wowe uzasara, arabimbwira yakoraga ibintu bisaza, kandi yarabikoze. Yakoze shaho ibinsaza, akaza akanagiza kurunguruka ko nasazi. Ikintu namusubizaga naramubwiye nti ni ukuri, ntago nzasara ahubwo nureba nabi, uzasara cyangwa upfe. Iryo jambo namubwiye ntago ushobora rikada. Yesu niwe uvura imvune. Umuntu aragukomeretsa akaza kureba kuri gucumbagira, ariko iyo wamaze gukubitana na Yesu asanga uri kugenda neza wemye. Umuntu arakuriza akaza no gucunga ngo arebe kuri kurira. Hari umuntu uherutse kubaza umuntu atari ko mama Charlene ameze ate muri iyi minsi, urabona ari tayari, nta kintu ntago yahungabanye, ariko ntago yabimubajije ari ukugira ngo yumve yo ari imbabazi afitiye, yagira ngo yumve ko nahonze. Naramubwiye umunini uzamubwira azakurikirana n'imibyigisho byanjye arebe ukomeze meze neza, nta nubwo nteze kumera nabi. Yaje kuvura imvune. Abantu bafite imvune, ngiyewe abantu bafite imvune. Mana Imana senga iba si cyose, ntabwo ari bya kera, ni bya vuba. Yesu ajya mvura imvune ni kuwa kane, ntabwo ari byo muri ha, ntabwo ari byo mu kwa gatatu. Avura imvune ngo yaje kuvura imvune zo mu mutima. Hanyuma misiyo Yesu afite n'abantu babimenye, n'abaza kumusenga n'abamukurikira babyumvireho, yaje gutanga ubugingo. Burya bya bintu byose mubona duha bimwe natubwira ni inyongezo, bira nibidufasha kubinaha. Kandi burya hari n'ibyo umwaka akavuga ati aha uyu mbimuhaye sinazongera kumuciryera. Okay, akagushyira mu buzima butakwica ntanagukize, akavuga ati uyu muntu nimuha ubuzima buryana azabivamo, ariko ninamukiza ntago nzongera kumubona. Akajya azana ubuzima burimo amadodani, akazana ubuzima burimo feruje. Mbese ubuge feruje, imodoka ziraza feruje yaza agahita zihagarara. Ubu buzima bwo kujya mu ijuru habamo n'amaferuje. Uri umuntu wakoze feruje ni umuhanga, iyo atazikora imodoka zari kumarana. Muri make ugabanya akarindi, ukagabanya umuvuduko, ukanahagarara. Hari ubuzima rero barimo feruje, Imana ikakugaburira, ugakura amafaranga akaza bikaza ari byinshi, no mu rusengero niho hasubire yarangiza agahita azanamo dodani y'ikibazo kugira ngo mukomezanye mugende. Misiyo ya Yesu rero, ntago Yesu yaje gutanga ibi binaha ikankubwire, ntago yari kuzanywa n'ibirayi no gutanga ibirayi mu ruhengero birahingwa. Ntago yari kuzanywa n'ibintu warangura Dubai no mu Bushinwa, ibintu wajya kugura komerisiyare. Ntago kandi Yesu ashobora kuzana igisubizo kandi gitifa gifite. Ube hari ibintu dusaba Imana kandi na gitifu yabidukorera. Hari ibyo twaka Imana na leta ibidushoboreye, hari n'ibyo twaka Imana imiryango ibishoboye, ariko hari ibindi bituruka ku Mana nyirubwite bigatangwa na Kristo. Imana yacu nishimwe. Yaje rero gukuraho abantu iminyururu, gukura abantu muri gereza. Muzi abantu baba muri gereza, nimukabone burya abagabo basambana, usanga umuntu abatwa n'ubusambanyi. Burya iyo ukurikije ababashwe n'ubusambanyi, ntabwo ari uko babikunda, hari n'ubikora agahita ariro. Ariko nk'ibi koko nabikira gute? Bishatse kuvuga ngo ari muri gereza arafungiranywe, nta bushobozi bwo kwikuramo, ariko yahuye n'imbaraga za Yesu ushobora kugukura muri gereza. Nk'ubu mu binini batanga biriho no mu nkingo, nta rukingo rw'ubusambanyi, nta n'ikinini kivura ubusambanyi.
usibye uyu mwami wazaka gukura muri ya gereza y'ubusambanye kandi barahari yabikuyemo yaje gukura hantu ubu kubo imbahe satana afata umuntu akamuhambirira mu kabari uzu umuntu wicara kanwe gazi ya fanta atajya gurana litoro y'amati wabo ngo yigurire uruhinja akayanywa kandi uko yakorera akabari ko yanywera ubundi mu gitondo rero akabitsa mu kabari kandi batazayamusubiza ubundi mu gitondo akabara amafaranga yataye mu gitondo akabura naye arira umugati cyangwa anywa kacyaye ye yatsinze mu kabari iyo niyo gereza ntago bakunda kunywa inzoga ahubwo aba yarahambiriwe muri gereza akaba hari umuntu warukwe kuba yubatse kadastere ariko kuko yabikije mu kabari aho batazayamuha akababazwa n'inzoga nywa ariko Yesu akaza akamukura mu kabari yarabaye buzizi akamukarabya ukabona abaye umugabo muzima yanareba hakabari kari akabifata nk'ibinuka imbere ye Yesu yaje gukura abantu muri gereza ziki muri gereza z'ibyaha abantu benshi rero bafite ubuyobe hano niyo mpamvu Imana yantumye umuntu arakizwa akumva yuko agiye guhita abona imodoka kuko Imana yayihaye runaka ubwo nta mwana afite ngiye guhita mbyara ubwo naryaga rimwe ku munsi nzajya ndya gatatu bajyaga bankuburira imyenda igiye guhita inyambika Imana yabikabinda ibitekerezo byabo bikaba mu ibyaha hafi byo gushaka ibyo kurya ndetse no kunywa banabona batabihawe bamwe bakagwa abandi bakabivamo ariko icyo gihe iyo baje gusaba ibyo ngibyo baba banyuranyije na misiyo ya Yesu Yesu yaje gutanga ubugingo yaje kuvana abantu mu byaha niyo mpamvu ubona abantu benshi basenga muri rusange ni abanyenzara ni abanyabibazo bagira imanza zitarangira bagira ibyago bidashira kandi buryo Yesu ntajya agira isoni zo kwitwa Imana Yesu wabo kandi natwe abamumenye bakamwizera ntago duterwa ipfune nuko ari Yesu wacu kuko tuzi neza ko inaha nataha duhamazu hariya yaratwubakiye turabizi neza ko nubwo inaha turi kurira hari mushwari yaguze kandi yateguye iriya tuzaseka nubwo inaha tubabaye ariko iriya tuzishima rero misiyo ya Yesu mwisi ntago ari ugutanga ibigaragara nunamuza ujye umwaka iby'umwuka buryo iyo uje ngo mana nyuba Yesu wampaye inzu Yesu ahita areba agasanga no mu ijuru ntayo hagira agahita atesha agaciro gusaba inzu kwawe akakubwa ati banza ushake inzu yo mu ijuru iyo umuntu aje agashaka gukundwa n'abantu Yesu abantu baranyanga ntibankunde barari ijya avuga ati no mu ijuru ntitugukunda kuko ukora ibyo tudashaka Buraya nakubwira ati banzu menyekane mu ijuru banzu nakundwe mu ijuru inaha bizaza ari inyongezo Jumuna jati ndashaka abana mpa abana Burya hari nagiha banza kubara abo wagombaga kubyara utabyaye wabyariye hahandi Burya Yesu ahora dusubiza ahubwo nuko tutumva nta namatwi tugira Abahabyariye barahazi Erega ubu ngubu ibintu mvuga abanyirabyo nibo babyumva. Ubu nawe uzajya ukuramo ibyo utumva uzajya ubiharira abanyirabyo. Umuntu akaza ati n'abagabo babamo. Abagabo. Cyane. Abagabo se baroroshye bakuriramo abakobwa inda. Charlene twite ngwino njye kuyigukuriramo. Baguciye angahe 300. Ubwo se bo ntibabyarira ahandi bakazifuza guheka bitagikunze. Abantu rero nimba Yesu yaraje gutanga ubugingo niba bari bwo bamushakaho mama faranga utanga amafaranga Yesu utanga amafaranga kuri Yesu ni inyongezo burya ni nayo mpamvu umuntu ufite amafaranga udafite ubugingo iyo mubonye abana ari umutindi wo kubabarirwa yego ariko umuntu utagira amafaranga ufite ubugingo ahita abana ari umushoramari wumva imibare ye abantu nibasobanukirwa icyazanye Yesu mu isi
Ntabwo Yesu yari kuza kuri misiyo zo gukora ibintu kandi n'abandi babifite. Yaje gutanga ubugingo kuko nta hantu ushobora kwibaruza ngo babuguhe. Niwe wenyine utanga ubugingo. Ntabwo Yesu yari kuza gukora iby'abana b'abantu bashoboye. Nta nubwo yari Yesu yari kuza kuduha ibintu kandi no mu bushobozi bw'abantu hari ibintu abantu bikorera badasenze. Hari n'abantu bakoze ibintu babona ibindi kandi batasenze batazi n'Imana. Yesu yaje kuduha ibitabinaha. Yesu yaje kuduha iby'abavumbuzi batavumbura. Yesu yaje kuduha iby'ikoranabuhanga ritabona. Yesu afite umumaro we wamuzanye. Yesu yaje gutanga ubugingo. Abantu nibave mu bujije, bave mu buyobe. Kandi reka nkubwire, umuntu naza kuri Yesu amusaba, ajya amusaba igifatika. Abantu bakunda inaha nk'abazahava. Yesu umpaze uburame, umpaze uburame. Ariko ibaza umuntu uhora abwira Imana Yesu ngo namuhaze uburame, naho se we yarahagumye. Kuki atahagumye yarahavuye? Bishatse kuvuga ngo nta muntu uzara mu budapfu. Wenda uzaba umukecuru ariko uzapfa. Wenda uzagira imyaka 150, ariko twese gahunda ni ukugera gute? Ni ugupfa. Ahubwo tujye dusaba kuramira mu byaha, kuramira mu byiza. Idukure kuramira mu bibi, iduhe kuramira mu byiza. Abantu rero iyo baza gushaka Yesu, iyo baza kumenya Yesu utanga ubugingo, ubu baba barabubonye. Iyo bamenya Yesu utanga ijambo, baba baramubonye. Iyo bamenya Yesu utanga umwuka wera, baba bamaze kumugira. Ariko kuko bamenye Yesu w'ibirayi, niyo mpamvu Imana yabo nyine ninda, baracyari mu birayi. Ariko abamenye Yesu utanga ubugingo barabwicaranye. Ariko abamenye Yesu utanga ibirayi, ntago Yesu yaguha ibirayi kandi no mu bugingo ushonje. Ngaburira inzara iranyishe, niyo mu mwuka irenda kuguhitana. Abantu barashaka kumenyekana inaha kandi no mu ijuru batazwi. Abantu barashaka ibintu barya, ibintu bishira by'ako kanya. Ari igihe rimwe yabashubije yagiraga ibisubizo kunda. Umunsi umwe ngo baraje arabagaburira n'ibindi baratekera. Bukeye ati buretse nze mbarobanurire abazanywe n'ibirayi n'abazanywe nanjye. Noneho uwo munsi yirirwa atatubuye. Ariko ngo bari bakoranyeho, ati twabonye umuntu uvuga neza kandi akanatugaburira. Bakoranaho noneho haza baruta abari baje nk'ejo. Baje basanga ntiyatubuye, ababwira amagambo ati nyamara ni njye mutsima. Ariko uyu mugabo asuzugura kubi. Kandi umuntu wandiyeho ntago azongera kugira inzara. Niko imijinya ibica. Mbese yavuze ati ni njyewe mutsima wa mbere agafata ishakoshi akaba aragiye. Ati umuntu ndiyeho ntago azongera kugira inzara ukundi. Undi akabafasha iki? Ishakoshi akaba aciyeho. Ati rega ndamazi amara inyota. Undi akaba araciyeho. Hasigaye mbarwa. Ariko ngo akebutse. Haleluya! Akebutse. Aravuga ati se namwe muragiye. Barangije baravuga bati twakuvaho tukajya hehe, ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo. Sifa kwa Mungu. Abo ngabo rero yahise avuga ati mba ni njye namwe. Burya hari abantu banditse ahantu. Ubundi hari igitabo rusange Yesu yandikamo abantu, n'abasinzi banditsemo, n'abasambanyi murimo barahari. Ariko hari ikindi gitabo yandikamo abandi bantu. Abo uwo munsi rero hari aho yabanditse. Aravuga ati ntago muzanywe n'ibyo kurya. Abashakaga ibiryo bagiye, rata mwebwe ni njyewe mushaka. Kandi yasigaranye na mbarwa. Niwongera gusenga rero ntukamusaba ibirayi kandi uzi ko n'ubugingo bwawe bupfuye. Burya niyo mpamvu njya musenga nkamubwira nti uko umpangira rasiyo y'ibirayi, ujye unampangira amavuta. Igipimo cy'umwuka n'igipimo cy'umubiri bijya bingana. Ibirayi nariye ntibigatsindagira umwuka wera ngo sigarane imbaraga z'ibirayi gusa, iz'umwuka wera zigende zikendere. Ubu dufite abantu basigaye bakorerwamo n'imbaraga z'ibirayi nyinshi, kandi abenshi bakorerwamo n'ibirayi. Ariko hariho n'imbaraga z'umwuka wera. Iz'ibirayi zirashira, ariko iz'umwuka wera zikomeza gukora. Ibyifuzo rero mwazanaga kuri Yesu, ntago uyu Yesu yaje gutanga ibiri inaha. Ibiri inaha bifite ababitanga, bifite n'uko bishaka. Yaje kutugeza ku iterambere rirambye ryo kuzaba mu buzima bw'iteka. Niwongere rero kumushakira ahandi. Mana nk'umugabo, mpamugabo Yesu, umugabo ibaze vremo. Urabona Yesu koko yakambara ikamba ry'amahwa akuyemo iry'ubwami.
aje kukurambagiriza ibyo bikamuvana mu ijuru. Ndashaka umugore, Yesu umugore, nk'umugore. Urabona Yesu yari gukuramo ikamba ry'ubwami, akamba ry'amahwa, aje kugushakira umugore, ariyo misimuzanye, ntibishoboka. Ubu Yesu yari kumanurwa mu ijuru koko no kuza kuduha amazu, ariko utageze ntagereranya. Utabaye n'umukirisitu ntago wakoresha n'ubwenge wavanya mu ishuri cyangwa ubwo wavukanye. Agakuramo ikamba ry'ubwami, akamba ry'amahwa, aje gukora ubukwe, ntago bishoboka. Ubukwe pasiteri usezeranya arahari, muri sivile ababishinzwe barahari, n'abaranga barahari, nta n'ubwo abantu bose basazanya ari abahawe ubu abageni na Yesu. Yesu akaza avuye mu ijuru ngo aje kuduha amafaranga, uko bayakorera se ntimubizi? Imishinga ibyara inyungu se ntibirirwa babibigisha buri munsi uko mwakiteza imbere, uko mwafata inguzanyo? Ababishinzwe barahari. Ntabwo Yesu yaje kutwigisha iterambere ry'inaha, ababishinzwe barahari. Yesu yatuzaniye ibitabi inaha, uhereye nonaha nufata yitatu ntugasenga y'ubuginga, umusaba iby'inaha, ujye umusaba ibirambye. Gusa nagira ngo nkubwire ngo iyo ufite ubugingo uba ufite byose, iyo ufite amavuta uba ufite byose, n'iyo ufite ijambo uba ufite byose. Ntabwo amafaranga akurura amavuta, ariko amavuta akurura inoti. Mujye mubimbaze. Amavuta akurura inote, amavuta y'Imana amwe yo mwihemba atari bya bikotoro, akurura icyubahiro, akurura ubwiza bw'Imana, akurura iby'uyu mubiri, ariko iby'uyu mubiri ntibikurura iby'umwuka. Ndumva ashaka ko dusoza, ndabinginze. Ntuzongere kujya imbere ya Yesu umwaka ibiri inaha. Umunsi wagize burya nimba hari abantu batagize, ntabwo nigeze ngira imbaraga zo gusengera amafaranga, ntabwo hoya, nta n'umwanya nayataho. Kereka hahandi nenda gupfa, ni Yesu wampaye amafaranga, njye nafata iminsi yanjye itatu nsaba amafaranga, ntabwo bishoboka. Ubundi hari ibintu wibikaho ukaba umeze nk'ufite amasomako, hari ibintu ugira bikamera nka sumako. Sumako urayizi, uyegereza ikintu cy'icyuma ngo wa, yego. Iyo ufite ijambo ukagira ubugingo, ukagira umwuka wera, ni za rukuruzi, ibyo bintu bihamagara icyubahiro kikizana utakibyiganiye. Buryo umuntu wabyiganiye icyubahiro akakigeraho, uko yakibonye niko azakiyambura, uko yakiyambitse niko azakiyambura. Bihamagara ubwiza, ntabwo ari ubwiza bwo kwisiga mukorogoshora, nimbe na mukorogoshora, ntabwo ari ubwiza bwo kwisiga amavuta, ntabwo ari ubwiza bwo kwihwanyagura. Hari ubwiza bw'Imana butarimo ibindi birungo by'inaha, bukaba ubwiza bw'Imana. Ikindi, bukurura iby'uyu mubiri. Ntabwo Imana yaguha ibiba mu ijuru ngo izakwima ibihingwa mu Ruhengeri, ibirayi, naho ubu biri kugura na 500 na 440. Yego, amavuta akurura ibirayi. Uzikira ibirayi bya 400 biba biryoshya kubi. Ibirayi bigura 200 byaguraga 50 kera ntibyaryohaga, ariko ibirayi uguze 300 400 biba biryoshye. Iyo ufite rero, iyo ufite Yesu uba ufite byose. Hanyuma ndashaka gusoza nkubwira ngo gusengera ibyifuzo si icyaha, dore ko hari abantu bumva hari n'abumvirana. Sinkubujije gusenga, ariko banza ushaka ubwami bw'Imana. Kandi ikindi, ujya gusaba ujye umenya n'icyo ugomba kumusaba. Uzajya usaba Yesu ubugingo kuko nibwo bwamuzanye. Nubona n'ibyo uyu mubiri atabiguhundagajeho, ujye umenya ko atari yo misiyo ye. Ibindi byose ajya agerageza kuduha by'uyu mubiri ni inyongezo. Kandi nkwibutse ko inyongezo itaburanwa, dore niyo yayo. Wigeze ubona umuntu muri polisi ajya kurega ngo ntibamwongeje? Umuntu akongeza bishaka. Aha hantu mureke ngavugaho aka kantu. Umuntu ujya kukongeza, iyo umuguriye ashobora kukongeza kuko abishaka, ariko inyongezo ntiburanwa. Apfa kuba yabipimye ku munzani byuzuye, ntabwo wajya kumubwira ngo nakongeze, inyongezo ntiburanwa. Muntege amatwi. Kubona umugabo ni inyongezo, wamugira utamugira. Kubona umugore ni inyongezo, kuko n'abasore barapfa kandi ntibajya kwishyuza mu ijuru. Kubona amafaranga ni inyongezo, kuba mu mazu twishyuye ni inyongezo, kuba mu mazu yacu yatuguriye ni inyongezo,
kubona icyubahiro ni inyongezo, kuba umushumba ni inyongezo, kuba pasiteri ni inyongezo, kuba mwarimu ni inyongezo, kuba bishop ni inyongezo, kugira icyubahiro ni inyongezo, ibyinaha byose ni inyongezo, izabongeza nibishaka, nitabishaka ntizakongeza, ntuzigera utuka Yesu ngo murebe nabi kuko atakongeje yongeza uwashaka. Ntanga urugero rwa nyuma ari njye rwitangenzeho. Ntimubona ko ndi mama Charlene? Si maze hafi iyo myaka 10 nibana. Birashoboka ko yasubiranya n'umugabo tugasubirana, birashoboka ko nazapfa nkiri mama Charlene umwe mirwa muririra, haracyari mutoya akeneye umugabo. Ibyo ntibimureba, umugabo ni inyongejo yamumpa. Amina itamumpa. Haleluya. Umuntu akongeza bishaka, atanabishaka ntakongeze. Niyo mpamvu mubona dushyingura abakobwa burya nta dene aba bagiyemo cyangwa ngo mwumva aya magambo. Niyo mpamvu umuntu tumushyingura agapfakira umukobwa ni uko inyongezi itaburanwa. Niyo mpamvu abantu bari gupfa bakiri mu bukode ni uko inyongezi itaburanwa. Niyo mpamvu hari abantu bari gupfa imanza zabo ataraziburanye ngo baregure abere yerekana ukuri ni uko inyongezi itaburanwa. Niyo mpamvu hari abantu bakibwirirwa bakaburara kandi bamukorera ni uko inyongezi itaburanwa. Mane shame ntago inyongezi iburanwa. Niyo mpamvu hari abavuye mu ishuri barabuze minerivare kandi Imana izifite ni uko inyongezi itaburanwa. Niyo mpamvu hari abakoreye perimen mutsinde n'abakoreye diplome muratsindwa mwarasengaga ntago inyongezi iburanwa. Niyo mpamvu hari abagore batasubiranye n'abagabo na n'ubu bakaba bamaze imyaka 30 ureke ya mama Charlene 10 n'ingahe ni uko inyongezi itaburanwa. Niyo mpamvu hari ubukwe bwagiye bupfa bukaba butarasubukurwa inyongezo ntago iburanwa. Niyo mpamvu hari abakigenza ibirenge barakijijwe mbere yawe kera bubatse imidugudu inyongezo ntago iburanwa. Niyo mpamvu hakiri abantu bagikenye inyongezo ntiburanwa. Inyongezo ntiburanwa ni ikigisho nzategura mureke dusenge. Ntago inyongezo iburanwa. Ntukarire ngo ntiyakongeje ntago inyongezwa iburanwa. Tugiye gusenga. Imana ifite ubutware, Imana y'ubushobozi bwinshi, Imana y'imbaraga zitarondoreka. Yego inyongezo ntago iburanwa. Ntago inyongezo bayiburana. Uru uwera kandi urakiranuka, ntako sugira. Haleluya. Ntako sugira. Ibyo utaradukorera ntago ari ugukosa. Inyongezo ntago iburanwa. Ariko ndakwinginze aka kanya, usure kandi ugenderere abantu bawe, ugenderere ibyiciro bitandukanye mu bihugu bitandukanye, urambure ikiganza cy'imbabazi kuba kwitotombera n'abagufasha uko utari. Mwami nabinubira amasezerano, mwami ndasenze kugira ngo abantu bawe barusheho kukumenya no kugusobanukirwa, bamenye ko misiyo yakuzanye atari ugutanga iby'inaha, bamenye ko ikamba wakuyemo ari ugutanga ibitagaragara. Ubashyigikire, baramburira ikiganza utabara isi n'abayituye. Ubugingo bw'abantu nibukire kandi bukizwe, nibahinduke kandi bahindukire, bamenye ibyo ubwami kuko ubwami bwawe buregereje n'ibimenyetso biragaragara. Ndagushimye kurengeye abantu bawe, ndagushimye ko batabaye, ndagushimye ko ubugingo buvomereye. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amena. Mbifurije amahirwe masa yo kumenya misiyo yazanye Yesu, kandi ndabashimiye ko mumenye ko inyongezo itaburanwa. Nimero zanjye ni 0785426688. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Amen.